Wumva ibi, ureke ibinyoma. Hari ukuri abantu benshi birengagiza. Abakuru barigeze kuvuga bati: "Umutima uvuga byinshi akanwa katavuga." None se wowe wibaze, umutima wawe ukuvugaho iki? Hari igihe ucecetse ariko imbere yawe harimo amagambo menshi, amwe aguca intege, andi akubwira ati: "Komeza, urashoboye." Ariko ikibazo si ayo magambo yose, ikibazo nayo wemera. Umutima ugera kure si uwumva amagambo meza gusa, ni uwiga guhitamo ayakurikira. Niba wemera amagambo agutesha agaciro, ubuzima bwawe bugenda bugabanyuka. Niba wemera amagambo aguha imbaraga, uratangira kwiyubaka bucece. Wumva ibi, ureke ibinyoma. Icyo wemera mu mutima wawe nicyo kigaragara mu buzima bwawe.